gwi wajyo ni ry'umukobwa kumbe yarotwereka ngara umukobwa uryamye hano haruryamye turi umusore aratatambuka haratambuka we sankara the future niyo musobanuzi umukobwa urangaha yaguye hasi ko bigaragara hari cyangwa kumbe yagize gucya habuze gatunyera kubisa umusore igisongo ndetse kwitegereza neza wajyo ni yani no ndabazi Wewe ni wandi wa mu Rwanda. Inganda ni nyinshi, hari izisukari, hari zakahunga. kamugireho, kamugireho. Sankara the future. Musobanuzi. Musobanuzi we. Kumbe hari gitonoma. Hari cyatonoma. Cyo ni iki? Kesi kiriwa. Mu Faransa ritoze bu kesi kiriwa. Yemwe yemwe mwaramuci ndashaka inyama. Ikinjanye ni inyama. Ni inyama shaka yemwe mwamaye inyama. Mwamaye inyama mwabashenji. Jagwa kuko tubize inyamaswa kugira umuvuduko mwinshi cyane niyo mpamvu bayitiriye ya modoka bita jagwa ugasanga umuntu wo mu kabuga aravuga ngo jagwari jagwari cyangwa ugasanga ricard ngo jagwari nengarenga nkubone yaciye rengarenga nkubone nengarenga nguhe we wa mushenji urebe indorosha inka ya santime reba indoro yewe ye mwamaye inyama ariko kinyama shabantu zigira umuntu mwamaye inyama urashaka inyama kandi ngo tubure sha kumbe mukirare dore filime marambara na dore filime baragigira cyangwa ku musore dore cyangwa ku musore ndashaka inyama we ndashaka inyama ndashaka inyama ndashaka inyama wamaye inyama wamaye inyama we dore filime aragiha aragiha dore umusore arabangutse arabangutse birenze cyangwa arayiha ntabwo yumva wamaye inyama ku neza nyuma z'abantu ko zigira umunyu wamaye inyama wamaye inyama wamaye inyama jagwira shaka inyama yewe keke mujyane muntu arayiha arayiha umusore abangutse umukobwa yumiwe byabonera ahangaha yemuko wambabariye yemuko wamaye inyama yemuko ye cyangwa musore tutara filime baragigira ariko ntabwo tubabona baragigira bwete dore filime cyangwa ivayo yemuko wamaye inyama filime nk'izi zadusaraza we wamaye inyama yemuko ndakwinginze nehi ni ukwinginga umusore araza vayo igipfunsi bayita we arayiha yewe yemuso urabizi n'ibindi ndemeye nzagaruka ubutaha nzagaruka arayihaye harayemeje umukobwa urahangaha yarumiwe umusore abonye ahangaha arishima adizagarura agatima ararokotse rwo uyu munsi ujya uva ku muntu ugukiza urupfu ayiwe data we ndimo ndababara itonde ngufashe niba itari ibi turabikora nepfuye turamanuka tukagerayo akura mihwa ayiwe data we urakoze cyane ubuse nguhembiki ati buno no muri aka kanyura rinzwe hari icumu ryazaga nkindi uriteye ni muntu ki dore filime ninde aguhaye uburenganzira bwo kuri kumwe n'uwo mukobwa w'ibwami akijije umukobwa w'ibwami